Ndi hafi ya Parike y'Ibirunga ho mu majyaruguru y'u Rwanda, mu karere ka Musanze mu murenge wa Kinigi. Ukigera muri aka gace ukaba uhasanga abana benshi barinze imirima y'ibirayi ihahinze, aho bavuga ko igituma barinda imirima ari ukugira ngo zimwe mu nyamaswa zituruka muri iyi parike zirimo inkende ngo zitaza kuba zakona ibi birayi. Umwe mu bo twaganiriye akaba yagize icyo adutangariza ndetse atubwira n'icyatumye aza kurinda iyi mirima. Ndi inkende. Eh? Ni inkende. Ndi kurinda kugira ngo zitabirya ibirayi. Bagira saa 12 ngo ataza 12. Nicumi kundama kundama atari bo ntago naza kubirinda, barazaga kumushaka wabo akava ni ingende ngo bazampemba kuhazibona tukiruka. Bamwe mu baturage twaganiriye batuye muri aka gace bakomeza bagaragaza yuko ubuyobozi bwakagombye kuba bwagira icyo bukora, maze aba bana bakaba bakurwa muri iki gishanga kugira ngo bashobore kuba basubizwa mu mashuri. Aha turi kurinda inkima. Inyamaswa zo muri parake zitwa inkima zitwonera ibirayi. Akenshi na kenshi abatiga ni uko baba barabuze ubushobozi, ubu bikaba ngombwa yuko babasha kuza gushaka amikoro wo kubasha kurinda inyamaswa z'inkima. Ubuyobozi twabusaba kugira ngo bubashe kuba bwadutera inkunga nk'abana bafite ubushobozi buke baba basubira ku mashuri. Ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavuganye n'umuyobozi w'aka karere ka Musanze w'agateganyo ariwe Bizimana Hamisi, maze adusubiza mu magambo yagira ati: niba hari naho wabibonye sibyo, wari ukwiye kuba wabajije. Erega ujye nawe ujye ntukarebe akantu kamwe, ujye ureba n'ibindi birenze ibyo. Niba umwana wamubonye wigeze umubaza impamvu atagiye ku ishuri, ingamba nta zindi ingamba ni uko umwana wese agomba kujya ku ishuri. Iyo ni ingamba ya mbere. Ingamba ya kabiri ni uko dufatanya na buri wese harimo n'abanyamakuru kudufasha gukangurira ababyeyi kohereza abana ku ishuri. Uburere bw'umwana bureba mbere na mbere umubyeyi, bukareba na leta ariko bukareba na buri wese. Ukurikije ibivugwa n'umuyobozi w'aka karere ka Musanze w'agateganyo, nta cyizere wagire yuko aba bana bazashobora kuba bafashwa n'ubuyobozi bakaba basubira mu ishuri, mu gihe bagaragaza yuko n'ubundi imibereho yabo itari myiza. Remi Ngabonziza, BTN TV, mu karere ka Musanze wo mu murenge wa Kinigi. N'abaturage mu kagari ka Karambo, umurenge wa Kivumu, w'akarere ka Rusiro, bavuga ko ngo bangikijwe n'abayobozi babo ngo banga kuba serivisi nk'uko bikwiye, ngo baryozwa kubima ruswa. Ubwira umuyobozi ikibazo cyawe akagutererana, yagera ku mukire umukire akamugururira akaba yanagufungisha ukazira ubusa. Gasa twe tukabona ko badutereranye, ukabona rwose ndi bagikemuye neza, ukabona urarenganye pe. Bidafite amafaranga ndutaye ikirego cyemegwe, ahubwo baragufunga ngo bazakwemeza mbaka. Guhera kuri Gitifu kugera kuri Goronome w'akagari, bamutekano babasha kubijyamo, babasha kubijyamo Gitifu murenga ati ngewe ndago ndo ibyo birego byawe ngo ngenda nabyinjiramo. Haboneka umuntu ufite amafaranga gusumbya umufuka akagaragaza yuko ndagaciro wagira, undi ufite amafaranga bare wavuga ibyo busa biraryoha. Ibyo busa biraryoha. Inari ruswa kabisa. Inari ruswa barayinyatse. Bakomeza bavuga ko ngo bashengurwa no kubona inkunga guverinoma y'u Rwanda igenera abaturage igamije kubakura mu bukene, ngo abayobozi bayibagurisha. Hari ngombwa twemererwa ngo na leta, ariko byaba ngombwa yuko tudafite amafaranga kugira batushye muri sisiteme batwemeze tuzasohoke ng'abandi duhabwa ku mafaranga ya leta yadusohotseho. Ndibishoboke n'ifumbire baduhaye twabahaye 200 barayirya turi kureba, nayo ndayo twabonye kandi yarasohotse. Itafite ndago bagushyiramo ndana ikindi cya leta warya wucya akagari ka Karama. Nanone kandi bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi ko ngo zabafasha zigakurikirana iki kibazo, kugira ngo bahabwe inkunga bagenerwa na leta y'u Rwanda ngo batabanje kwakwa ibiguzi. Turi gusaba ubuvugizi ko rwaturenganura iyo ruswa ikavaho. Perezida umubyeyi wacu yaratwihereye Kagame Paul ati abana banjye ngiye kubahereza, ariko bakazitubuza ngo nidutange 500. Twe turasaba ng'abaturage kuba abo bayobozi bareka ibyo leta itwoherereje bakabiduha neza nguko yabitwoherereje, ubundi tukabyakira neza natwe ng'abaturage, kandi tukagendera kuri gahunda y'abo bayobozi uko batuyobora bitewe n'uko bubahirije gahunda ya leta bakahereza abaturage ibyo baboherereje. BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Rutsiro, ntibyadushobokera. Gusa mu gihe buzagira icyo bivugaho cyangwa bibikoraho tuzabibatangariza mu makuru yacu ataha. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV.
mu karere ka Rutsiro. Rutikanga rurano umuturage utuye mu kagari ka Nyaruyenzi umudugudu wa Nyaruyenzi mu murenge wa Mageragere. Avuga ko yaje kwaka icyangombwa cyo kubaka ubwiherero, ubwogero ndetse n'igikoni akaza kugihabwa n'ubuyobozi bw'umurenge wa Mageragere ariko ubwo yatangiraga kubaka arimo soza kuzubaka ngo ubuyobozi bw'akagari bukaza bugahitaho umusenyera ngo intandaro yabyo ari uko ubuyobozi bw'akagari ka Nyarurinzi bwamwatse amafaranga ngo gusa naye abahe akaba ariho bahereye bamusenyera nk'uko abitangaza. Ubwo rero narazamuye ngira ngo nibakire toilette ubwiherero nubake na dushe n'igikoni saba icyangombwa ku murenge bampaye icyangombwa ndubaka nubatse bampa icyangombwa cyo kubaka ndubaka nzamuye ubwo giti executive w'akagari yajyaga ahagera kamwe ngo ningire vuba kampa courage hanyuma maje gusakara aransenyera amabati barayatwara toilette na dushe n'agakoni cyari inyubako yari ifite amabati atandatu gusa ni iherero uko hameze ni mu kirangarira ni ku karubanda ni ku gasozi nari natse icyangombwa cyo kubaka toilette na dushe n'agakoni cyari inyubako yari ifite amabati atandatu gusa iyo nshaka kwiherera murabona ko ahantu niherera uko hameze ni mu kirangarira ni ku karubanda ni ku gasozi iyo nshaka koga ni ugutega ninjoro hatabona naho kumanywa ntabwo nshobora kugiraho nkarabi. Umwe mu badamu bakodesha muri izi nzu nawe avuga ko kwiherera bimugora koga nabwo ngo yitwikira ijoro. Koga noga ninjoro nkazi mu itara nugera hanze. Iherero nabwo nyine ni ukujyamo umuntu yigengesera abona muri iki gihe cy'imvura. Imvura ishobora kubitosa n'ubundi bikagwa nk'iyi nzu twegeranyije ubundi yari yaguye. Guteka nyine ubuntete hanze. Bakomeza bifuza ko ubuyobozi bw'aka kagari bwabafasha nabo bakabona aho bazajya bogera ndetse n'ubwiherero bwuzuje ubuziranenge. Bifuza ko byibuze haramutse habonetse aho kogera ku buryo kumanywa umuntu ashobora gukaraba nta kibazo naho gutekera birabangamye nk'ubu hano mu nzu ncanywa. Iyo ncanywa nk'i mu nzu ntabwo byakunda kuvuga ngo nteka iyo hari akazuba nk'ubu natanguranijwe kuri uyu mucyo ntetse hanze ariko hari n'igihe nteka nyine mburara nterura n'ibyo bitari byashya. Ku ruhande rw'abaturanyi be nabo bamusabira ko yareka akubaka ubwiherero kuko nabo ubwabo nk'abaturanyi abateje ikibazo. Koga yoga ninjoro y'umuntu murabibona urabona hatekengera ngo urahareba urabona umwanda uhari mu by'ukuri nawe ntabwo bimunejeje kuba baramusenyeye kuba ikibazo kimeze gukengera ngo murabibona nawe bamusabira nk'ubuyobozi mwamuha aho atekera mukamuha akarabira urabona ni ikibazo kuko natwe duteje umwana ngira ngo murabibona. Umunyamakuru wa BTN TV yifuje kuvugisha umunyamabanga nshinga w'ikorwa kagari ka Nyaruyenzi ngo amubaze ku by'iki kibazo gusa n'ibyadukundira ku murongo wa telefone mu gihe abaturage bo bakomeze kuvuga ko muri aka kagari kugira ngo uzamure inyubako nta kintu upfumbatije umuyobozi w'aka kagari kenshi biba bidashoboka ariho bahera basaba ko ngo batabarwa. Turakomeza tugerageze kuvugisha umunyamabanga nshinga w'ikorwa aka kagari nagira icyo dutangariza iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ataha. Njye ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mujyi wa Kigali. Ni umuturage witwa Sebashumba utuye mu kagari ka Rurambi umurenge wa Nyamirama mu karere ka Kayonza usaba kurenganurwa nyuma y'uko arenganyijwe na Kanyabugande Serive baturanye wamwambuye ubutaka ku buryo butaboneye n'igihe biyambaje ubuyobozi ntibugire icyo bumufasha kandi icyangombwa cy'ubutaka bagifite. N'inshuro bagerageje kujurira iki cyemezo bakabwirwa ko nibagaruka bazafatwa bagafungwa nka nyina kuko nawe yafunzwe azira ubutaka bwabo. Ahahera asaba kurenganurwa. Cyanjye mfite naje kugira ikibazo cy'umukecuru wanjye baje gufunga bamufunga mu gaherere mu buryo bunyuranyije n'amategeko kuko bamutwara ku itariki 20/9 2022 hanyuma bamugejeje kuri RIB bamuhamagaye aritaba ageze kuri RIB bamutegeka yuko ngo yandika gasinya ngo ubutaka bana na Kanyabugande Silivani. Umukecuru ati ngiye sinasinye ubutaka bwanjye bitewe n'uko ubutaka nabutsindiye kandi ubutaka ari n'ubwanjye bufite n'icyangombwa. Umukecuru wa mukozi wa RIB afata umwanzuro wo kuvuga ngo nimba utabusinyiyewe n'abahungu bawe ndagufunga. Nuko umukecuru ati ngiye kugira ngo sinye ubutaka bwanjye nimba ubona ari icyaha mfite umfunge.
RIB ihitamo kumufunga. Imufunze icyadutangaje nuko yaje kugera mu rukiko tusanga baramuhindurira dosiye. Uti dosiye yavugaga iki? Yaje ivuga yuko ngo yigometse ku buyobozi kandi ngo we n'abahungu we barananiranye. Kandi nkibaza ngo tukaba twananiranye tukaba turi mu mudugudu dukora iki iyo raporo uwo muntu yadutangiye yabitekejeho neza. Nibaza ngo twarenganurwa ko twarenganye. Umuyobozi w'umudugudu ibintu yakoze yabikoze ari ruswa yariye. Kuko nta kuntu umuntu yakanikira dosiye umuntu azira ubutaka ngo abanamufunge bamurenganyije. Bageraho bamufunga bamuhindurira dosiye niyo atakoze. Yari yavuze ngo komite ngo yarabyemeje ngo yemeza yuko umukecuru ngo yananiranye umudugudu ngo we n'abahungu be kandi komite arayibeshyira ni ibintu yanditse amaze kubyandika aranabasingira. Abasinyera batabizi ngeze ngo ndabaza komite nayo yose ibintu mwakoze mwabikoze mwabitekereje kujya gufungishura umukecuru umuvuga yuko ngo yananiranye we n'abahungu be mwabikoze mubishingiye kuki ati si ibyo byakozwe ryari ko ntabyo yepi yakoresha yanditseho Mushimana Viviane ariko ni ya Yotamu ntagariye ubutabera yaburanisha ni ya Yotamu ntagariye ngo niyo mpamvu rero ashaka ubutaka bwacu kandi ubutaka bwaburanisha atari bwa afite UPI ubuyobozi rero bukamwereka UPI aburanisha y'ubutaka arimo kuburana ari bwa afitiye icyangombwa akanga kubutora kubera yuko atatinyuka umuntu bitewe n'uko akomeye twebwe ibyo akorera kuduhogoza ubutaka n'uko adusuzugura bitewe n'uko abona nta bushobozi dufite ibyo akora byose abikoresha amafaranga. Mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'impamvu umuturage ashobora guhohoterwa na mugenzi we mu gihe agannye ubuyobozi burimo n'umurenge ntibumufashe, ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugisha umunyamabanga nshinga w'ikorwa w'umurenge wa Nyamirama Ntagwabira Oswald, ariko ntibyakunda ngo asobanure iki kibazo gikomeje kubangamira abo baturage. Muri umurenge wa Nyamirama hakaba hakomeje kugaragara amakimbirane ashingiye ku gukemura nabi ibibazo nk'uko abaturage bagaragaza ko rimwe na rimwe hagaragaramo ikimenyane icyo abaturage bafata nk'akarengane kuri bamwe. Frigence Mubashankwaya, BTN TV, mu murenge wa Nyamirama ho mu karere ka Kayonza.